Teşa. Evdeyiz. Ah. Oh, chéri, uraje. Sandaji. Nena namukumbuye. Ah. Meze bite? Meze neza. Cyangwa gutana hizo. Eh, wakoze cyane. Usko nezi kumbuye. Nayo siganye mineke yonyine. Yomo. Izuba rimeze nabi byatari nukuri. Eh, rimeze nabi. Bibutse se wowe. Reka nkurebere ikintu umanuze ryo zuba. None se. Ugawa wanjye zuba ryari rimwe. Ura mukobwa mbonye hano hanze ninde. Ura mukobwa rero. Ah. Ni wa mwana akubwira guzaza akirashereje. Eh, wa wundi. Ni wa mwana utagira ababyeyi. Se nawe wibagirwa. None se ku numvaga umuvuga numvaga ari umwana. Umvaga ari umwana n'ubundi rega ni umwana. Ndabona ari umuntu mukuru. Uriya? Sheri nuko ni umwana kandi afite imyaka mike cyane. Kumva yari umuntu mukuru. Izuba ryakwishe kwera. Okay, sava. Okay, ngiye gusubira ku kazi rero. Ndi mu ndihuta niko yunguze nitwe tubuto ubwo ngiye gusubira. So wajye utari muce ndawuteka noneho. Ni ukuri mbabarije. Bimwuta. Nabizi ibyo byo ndabikunda ariko ihangane. Urageze utari? Yavuze ko ninjo ndagaruka ndagaruka kumwe. Niko ufite akazi kenshi? Cyakacyaye rimeze nabi byataragweka. Reka nkurebere uwo mwana anakwibwire. Okay, nta kibazo. Okay, mubwire nta kibazo aze vuba. Kuko ngiye kugenda bari kumpamagara cyane. Reka mukurebe. Ah, mubwise, mubwire vuba. Mari. Umva nkubwire. Hey. Nazanye wa mwana. Eh, okay. Dore ni uyu nguyu. Tesha. Ndiza. Makuru. Meza. Uyu mwana rero nawe mukuzanye ngo akwibwire. Ni wa wundi ababyeyi bombi baratandukanye. Okay, wa mungu. Ako yanakwibwira. Okay. Nitwa Marine. Yego. Okay, nishimiye kumenya. Nanjye wanyita Gabi. I'm not sure if you're a man. Narinjye ukaze amasaha yamfashe noneho turaza kuganira birambiwe noneho ngarutse ninjoro nta kibazo. Gusa Fifi hano, madamu akwereke hose, icyumba cy'imbo wakimweretse. Byose yabimenye ahubwo kuko ari umwana mu rugo, wanamwitumira kuri botike ntacyo bitwaye. Ok, nta kibazo, mutangire kumenyerana. Ujye kuzana isukari. Ok, ok, sir. Sheri, si umubonye? Ntabwo si umwana se. I'm not sure if you're a kid. Sibyose sheri ndabizeregura bishoboye. Kuriya muhungu ubundi wa mu isomo.
urangije we kunkurikirana nakwibye aho ngo bina nuko mwavuye ko gisa gusa urongera kunkurikira ndakujwe ibura urya bihungu by'inabara birashake umukobwa mbega umukobwa wajya ngo ni marayika muhe nawe eh ariko nabaho ni ubwa mbere mbonye umukobwa mwiza imbere n'inyuma eh nako ni inyuma gusa mbega inchakore kura uzi ko nkubise nka yamenye n'ubu haracyokera eh sha abagabo bararya imbwa zikisha nkuba moya iki kwezi ariko buriya tuzahura kanigende ajya ugenda ureba iki kijyama nticyataye umutwara cyarebaga ibiki ubundi Ajajajajaja. Kira cyane ariko ubundi sigishya muri karitsiye wa? Okay, nabwo ncika ngiye kumugogera. Nabwo ncika kabisa. Okay. Kamugogerere hano nyine tu nakumwe. Pakaje. Sister, nakubaza se maze nacyoje ndi mushya muri no karitsiye nabwo ndangira kwa Chris eh na nkubeshye pe nawe ndi mushyashya muri no karitsiye ndetse ni nkubeshye oya ntari ibi ariko mbeshya ntari nemeye ko nkubeshya usuri seriye ya mukobwa mwiza nkawe nagushaka kujyayo nagushaka Chris ubwo ntubuze ikindi kintu nshakira mukobwa mwiza ariko nkawe urabona Koga ubwiza udashirira niro Ubuze utabisoje se Ukora ariko uri mwiza pe nge nanagukunze buriye Ubuze ngo bindagukunda ijana ku ijana pe Kahungu bina ha mwabaye mute No munashaka kugurira Fanta ariko wabaye Shakugurira Fanta. Yes. Naize ngo nizanzerereza izina, madare nabonye ndi abantu bina bose ari ibicucu sinzi ibyo babaye. No, wapi ahubwo uzi ikintu kibaye? Kubera ubwiza bwawe. Watumye nibagirwa naho naringiye ahubwo gihe twijyanire. Utwijyanire? Kugira ngo bigende bite? Singuriye Fanta. Fanta nyine Fanta urayinguriye kubera ko nguhaye urushyi ndabizi, sibyo? Oya, nabyo urushyi ahubwo noneho. Wananyibagije aho ngiye. Reka nitahire. Bibi ugiye utampaye nimero se? Shaka nimero se. Efo, byataye. Nkubwire ko tugiye kubigenza. Reka nzayigwe yongeye kunsohokana. Nguriye agafanta, sibyo? Waretse se nyine nakugurira agafanta bikaba nk'aho nkusohokanye uyu munsi. Ugahita uyima. Yama. Arihera. Reka byatanda. Okay. Sukuna bigiye kugenda sasa. Sunguri ya gafanta. Hafi ya mazero kwa yungu mnani ya basi gemi maringa hae. Iri ndukwe. Iri ndukwe. Musi ndakwe rezumu barumu. Ni wanjira kuntoka na nano nijia kunguri ya gafanta. Nguhele zundi. Sibjo. Ni wanjira na nano neno nijia nguhele zundi. Sibjo. Hei. Okay. Andiko. 078. 078. Kane. Kane. Sindu za simbaza, sibyo? Oya. Oya, no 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 no. Nese basi. Nese twumvikanye. Okay, ngoreka ngo kandi gafanta. Yindi nayo yimisigaye. Sinda cyane.
andika nanone kane kane eh yindis ndi nyine nzayigongeye kunsokana no ahubwo tubaye incuti sibyo tubaye incuti ubutaha nanone nongera kunsokana umva yose uzayimbaza inyigwereze nzarya inkoko urumva nzanywa fanta sibyo niba n'ikindi cyo kunywa kizagihere nacyo nzakinywa sibyo ubundi ngwereze indi mibare yose isigaye umpe n'amafaranga urumva ako twabaye inshuti eh twabaye inshuti ariko nimero nzaziguha ariko nsokanye okay ngo basi mbere yo kugenda mpanzu mpobere basi ngohobere ya ikibazo oh ne iki nakabizuse oya abizi nako nzakaguha wongeye kunsokana nyuma yuko naguhaye nimero sibyo okay ngo noneho reka twimagine ko tugiye guhura kuhinda inshuro nongere nkakugurire nyine nawe witukama noneho ariko ibya nimero ni ibya ni kera sibyo ariko wansokanye oh wenda nimero nta kibazo akabizu akabizu ryame akabizu kamwe urashaka akabizu ka hehe nyine ubu ngubu tugiye kubikora nkaho tuhuye kuyinda inshuro twagiye noneho turongeye turahuye ubundi munsi yambi oh bizu